kwimitsi kinyoma utakwimika ukuri. Yagerageje kurwanya Belize. Belize aragafata arakazingazinga akagira gatya. Wabyumvise? Urabona ni to. Wabona? Yagafasha akagito. Mu kibazo cy'umwana. None urasa. Belize yanze kumubwira umugabo wabyaranye. None se ninde mugabo wundi ko Belize azi Boazi. Brezil amaso ye yarahumye. Amaso ya Brezil n'inshuti yanjye reka mubwire. Mutemo. Arasenga. Murade Peri ari umunyamasengesho n'umudiakoni Murade Peri gatenga ariko Brezil ntabwo amaso yawe yaweje wazi atwitse umugore n'umwana amafoto wenda ari ahangaha turi buze kugenda tuyabereka abantu bazi kwa Boaz twagezeyo n'amakamera menshi yagezeyo ahakorera ibiganiro za ntebe muri kuzibona muri ako ka video gatoya Ndahiro Valence papi yabashije kuduhereza izo ntebe muri kuzibona ni zimwe zo kwa Boaz muri kubibona ko zahiye zarangiye neza ariko iyi nkongi bikaba bivugwa neza ko iyi nkongi yatewe n'uyu Boaz ariwe watwitse iyi nzu agambiriye kwica umugore n'umwana ikaze cyane kuri mwese abadukunda abadukurikira aho muri munce zese zigiye zitandukanye izere ko mumeze neza cyane ibyo murimo byose muri amahoro niba utameze neza turakwihanganisha tuguha ikaze ku ikaze TV Rwanda turi kumwe n'umuyobozi mukuru wa ikaze TV Rwanda Pastor Claude Niyonzima ariko muri no minsi akaba atarimo aratana ikintu ni igicyubufite ako nokuri umuntu udakunda Pastor Claude ntabwo azarama abyanditse do barebe batazajya bagira ngo Mbaba wandi. Wundi batumwe mu cyarwanga Imana irebe nimbwa ntihumbye. Hagati gateretswe n'Imana ntigahunga abantu n'umuyaga. Urera Imana irebera YouTube nayo ntihumbye wagira ngo tubeshize ibintu. Bizaje bituma bikwama views zikabura. YouTube yabona views zabuze niba harimo shitani tuba views ziboneka. Niba harimo ari tuba ziboneka ntago ndabimenye. Kuko urabona iyo byakwana nababyeyi b'umukobwa badataha ubukwe ubu none bagiye kumva ibyo watwitse umugore n'umwana ko atari uwiwe twagiye uyu munsi turi ku itariki 20 turi ku munsi wo kuwa mbere mu masaha y'igitondo iyi nkuru wenda ntirajya ahantu hose birashoboka ko umuntu ugiye gukora iki kiganiro iyi nkuru akireba titre yayo yikanze akumva akagira ngo nibyo ari byo gutwika bitewe na ko izindi televiziyo zagezeyo zitarabitangaza ariko kubera ko tuba duhari ku gihe tukabagerezaho inkuru ku gihe update abantu baze gutungurwa cyangwa se ngo bumve ngo nibyabindi ngo tuba dukora ngo byo gutwi ntago dutwika ngaha uko tuba tubaha ibintu byiza mu masaha y'5 telefone zatangiye gucicikana ubukwe kubera ko abanyamakuru n'ubundi bukwe bw'abantu twara butashye Ezekiel yarariyo ntange narindiyo ni byanyuze no ku mbuga nkoranyambaga nyinshi zigiye zitandukanye umuntu kumva aravuze ati kwa Boaz harahiye pasta ukundeka reka winjire mu nkuru mu mwandiko niko babyita utwinjire neza iyi nkuru abantu bari kubona byatangiye gute biri kuvuga ko Boaz yishe umugore Boaz abantu bazi nk'umukozi w'Imana Boaz bazi nk'umuhanuzi Boaz uhanurira amahanga pasta twinjize mu nkuru sari gusoma pasta turi gusoma bari gukurikirana update Pastor cyakurikira na update. Yego. Mu masaha rero y'uyu munsi mu masaha 5 niho telefone zatangiye guhamagarana zivuga bati aho twari twagiye gukorera bamwe bagambaga ati wamenye ko kwa Boaz hahiye abandi ati Boaz tubonye polisi mujyanye ati abandi bakavuga bati umwana wa Boaz n'umugore
ambulance yabajyanye duheruka kubona ikiganiro cyabo cyanyuze kuri Zaburishya yego bishimye bimeze neza bari kwakira umwana nkangiye nkurikira ama status za Boazi mbona ya postinze yahaye umugore amafaranga yabyaye mbona bavuye kubyara nkabona Boazi ari kwishimira umugore aya ma diamond yadutse mu bantu ari guturuka hehe nibwo rero twagiye twumva ama telefone ngo Boazi atwitse umugore n'umwana amafoto wenda ari ahangaha turi buze kugenda tuyabereka abantu bazi kwa Boaz twagezeyo n'amakamera menshi yagezeyo ahakora ibiganiro za ntebe muri kuzibona muri ako ka video gatoya Ndahiro Valence papi yabashije kuduhereza izo ntebe muri kuzibona ni zimwe zo kwa Boaz muri kubibona ko zahiye zarangiye neza ariko iyi nkongi bikaba bivugwa neza ko iyi nkongi yatewe n'uyu Boaz ari we watwitse iyi nzu agambiriye kwica umugore n'umwana ngo bitewe n'uko ngo bamuhanuriye mana we abahanunze ndabasuhuje ngo bamuhanuriye ko uyu mwana uyu mugore yabyaye ngataruwe mu busesenguzi bw'ubuta muzumva babwira ngo uyu mwana yari wa runaka muzatungurwa cyonzi cyo nuko iki kibuga kigiye kwa kumuriro ngo uyu wo bari kuvuga ko uyu mwana yabyaye nawe ni umuntu nguri muri media hawe mvuze n'ubyumvise ariko tuzabasesengura tubyumva pastor tubwire no murakoze cyane nari mbona reba itariki Boazi yakoreye ubukwe bwatambutse kuri Zaburishya yego tariki 7 Mei hari mu kwezi kwa gatanu mwaka 2023 ndabona ariho bwa prodinzwe no bwagire kuri YouTube ukinyamakuru cyitwa Zaburishya kwa Rwanda Brazil nyuma yaho ndabona Brazil nibwo ya prodinze iyi nkuru ibyakurikiye ahakurikiyeho nanone inkuru ahakurikiyeho inkuru yaje kurikira nanone hari inkuru ikurikira ubwo noneho Boaz azanye imbunda mu kiganiro avuze ibyo gutandukana n'umugore hanyuma ndabona iyindi nkuru yaje iri ku Irere TV mu ijoro ry'ubukwe twananiwe kubikora couple ya Boaz na Belise so ndumva rero ni byinshi ntabwo abonamo Carlos ajya gusaba imbabazi ko nayo isikurikira kuri Carlos TV hariho titre ivuga ngo nta butaha butagezwe intorezo wagira ngo niwayo icyo kiganiro ubukwe bwa Belise na Boaz nyuma yaho ndimo ndabona Zaburishya nanone ndabona mu mugi hagati wa musore mugufi azengurukije umugeni induru ziravuze hanyuma dore ngibi ayo bukwe bwari sawa harimo na vente aho ni mu bukwe twari mu rusengero nanjye ari nabo tatsenga hano bo yego bwana Damuru reka tubwire abantu ko turi ku nkuru ya Boaz tubabwiye n'amatariki ubukwe bwabereyeho tuyigarutse amatariki ubukwe bwabereyeho tubabwiye udutendo twagiye tubaho tubibutse ko Boaz yashakiye mu nzu bwana Ezekiel wa Kiranuka TV yabagamo ayisohotse ubwo Ezekiel arareba asanga ari mu mujyi wa Kigali nta perimagira arareba asanga yaba yagiye muri iyo nzu ari umu diaspora ndacyari kuri Ezekiel ni kuri Ezekiel nawe ari umu diaspora Ezekiel yagiye muri iyo nzu ari umu diaspora wishyuye iyo nzu nyuma yaho baca umugani ngo inyuma y'umuntu hari uwundi urabyumva neza amahirwe ya Ezekiel icyo gihe avuye ku diaspora yimukiye kuri Kiranuka TV bavuga ko Ezekiel yasebyaga abantu abadiaspora banga kumwishyurira inzu ubwo bari inshuti z'ababandi Ezekiel umutete burashize harakarimo kavuga ngo ratateta na Eric yabaye Sandra uwo ni umwana w'umukomedi waririmbye ku karimbo Ezekiel arareba asanga ahita akubita imitwe arayibaha asanga akeneye perime asanga amaze kubyara umwana umwana akeneye amata
asanga umugore akeneye kujya yambara neza nk'umudamu w'umuyobozi w'igitangazamakuru cyitwa Kirandative. Wabyumvise? Asanga nayo mafaranga kujya yishyura aho hantu nibiri buve mu kandi diaspora yakizimiryango. Wabyumvise? Noneho ese cyari rwavuye ariko nabwo abona indi nzu nziza iri hafi aho yayayandi ariko nziza inaruta y'abagamo. Wabyumvise? Arabayikodeje ese cyari yemewe nahabwo umugisha abayigiyemo hanyuma rosas inzayivamo abayigiyemo ajya mu nyungu ayigiye mu yindi akoresha Boazi ikiganiro umva kare bakoresha Boazi mu bambere indozo cyane icyavuga ngo iki ese cyane mu bantu bakoresha Boazi kya mbere kuko bari inshuti anaha Boazi anahanurira mu cyuma cy'amasengesho cyo kwande cyo kwaize byose ari umuhanuzi yanyera yibwa yabwo ari umuhanuzi oya ni umuhanuzi Boazi icyanyu wowe umwita urafata umwicanyu ukabita umuhanuzi wowe buretse gatona cyaza ariko oya umva uko byagenze yego Nido kukoze chere ya kure nchigano na Boazi. Ndeko. Boazi, ni tufuga Boazi wangu, watazi Boazi. Baramuzi, oya. Tunajirajeza tu. Baramuzi. Karosi nacho ya tutukwana tulaza ukataka video tukashirima. Oya, baramuzi Boazi. Baramuzi. Baramuzi. Ndeko kukoze chere kandi wila hali tulafatu tukotu video. Nyuma ya ureo yu Boazi, yaje kujanja mchumba chokuwa Karosi. Kwa hizi chere? Bazi ureke gato. Nyoma huye na Berizas? Kwa hizi chere? Kwaize cherry aba muri inzu ya Kimisagara Boazi yabagamo kuko ndacirimo bari bwo kwatarayiwe turaza kubigira turaza kugera Eze cherry yarafite cyumba cy'amasengesho cy'amasengesho taruguru amagana ruguru ahantu hejuru kereke pa ya bangwa mutabara aha noneho Boazi akaza gusenga yiyisa umuhanuzi yita gumaruza ariko so umuhanuzi byukuri aha huriya na Berizi wabyumvise aha uriye na Berizi aho icyo ntamenye ariko ese cyane ntaruhari yabigizemo aya ntaruhari yabigizemo nyina kwawe ntaruhari yabigizemo kuko ngiye gusaka icyo abita abahanuzi atari wo satura noneho nangera kandi ndiwe iyi mana ivuze ndavuga yitavuze ndacece kuko nakotorera kuri bamburiki nagiye mwirana mu maranga mutima ntasabye imbabazi ngo mvare ururimi rwanyine nta mukibwa niyi mana nyari kiciro ndabaza nkagisengera ishuri Esha ntavuga mana yo kukivuga mana bivuge si bivuge ngiye nasabye si yose imbabazi ndavuga ngo nakotoye ndavuga mu mbabarire byarabaye urimi rwanyereye rwaranyereye yuko ari Boazi uyu Boazi aza kuri YouTube atanga ubuhamya kuri YouTube atanga ubuhamya yego none uyu mukobwa Berize n'umukobwa mwiza pe mu byukuri n'uda mureba amaze no kubyara abana mbere atarabyara aba no kwa Karosi ya umukobwa mwiza iyo mureba igihagararo cye rwose ubwacyo cyemezaga ko atarakwiranye na Boazi oya mbabaye iryo jambo uko nya kuri kore batarakwi ntibari bakwiranye bidakwiranye si pe wese umbaka bakwiranye we ni ya hehe oya buretse ndaje ndabira oya buretse pastor ibikize wirindi byaha muri iki kiganiro ibikize wirindi byaha muri iki kiganiro wirindi byaha tangiye kwita umuntu mweru mweru uzi ko nagusohora muri iki kiganiro nikoresha ndiye nikore ubusase buzima gikuri cyane reka twikomereze ikaze ya kwe ko nta muntu muzima wakora ibyo yakoze tukanye turabigeraho yego none huyu Boazi nibwo yakomeje gusengera mu cyumba cyo kwa Ezekeri rukundo wa Kirandukative nyuma yaho icyaje gukurikirana igikirere agenda benyutsa yibenyutsa kuri Berize ati mbonye umuhanuzi mugabo w'umuhanuzi mbonye sheri ibintu nk'ibyo so urumva mu byukuri byari ibyishimo Berize ntiyarebye ibyo abantu bareba Berize ntiyumvise ibyo abandi bavuga uko abantu babujije Berize gushakana na Boazi arabyanga kabiri iwa ubuhamya bwabokoreye cyane kuri YouTube iwabo wa Berize banze Boazi yagiyeyo bagiye kumusura iwabo baramusha ariko reka mubwire baca umugabo yiharwaraga irya mukuru yatinda n'irihera irya mukuru yatinda n'irihera gute vuga ngo n'irihera ntabwo irihera Boazi amaze kujya mu rukundo na Berize biba ngombwa ko biyereka ababyeyi yego Boazi yereka Berize inkomoko ye Berize amwakira ukwari Berize agerageje kwereka ababyeyi be umukwe bati baravuga bati wacu nta senene zihaba
Nubwo turabenya situation ahagaze mu munsi n'umwana turabigiraho ubu Belize atangiye kumenya iryo ababyeyi bavuze umukobwa ubundi bamuhana vayo hagwa muhana jayo kuko yagenda bafite amashagaga meshi n'ubushuhe bwinshi bw'ubutoresa n'iki byose yumva ko akeneye umugabo umukobwa bamuhana vayo bamuhana jayo kuko ajyayo agira abanzi benshi wibeshye ukamubwira ajyayo abanzi baba benshi ubu rero Belize agiye gushyira ubwenge ku gihe amenye ko ibyo ababyeyi bavugaga byari bifite ishingiro yego uyu Belize yiziritse kuri Bowazi agiye anahafata Karosi farasi wihoreye umuryango wa Karosi awuhindura feki afateze kera muhindura feki nk'abantu bamubaye hafi abatesha agaciro abambura agaciro bara mubwiriye neza ariko bo bari bashyigikiye ko ubukwe buba ntabwo bari bari muri kurwana nyine baza wumve nyuma yaho subu wabwira umubano wa Karosi na Bowazi na Belize bagiranye no muri nimba wadumvise neza nyuma rero ubu bukwe bwaje kuba mu bari ababyeyi ba Belize bashe abantu babyibazaho amatera nyinshi kuri YouTube aba diaspora bati nimureke abana bibanire niko Imana yabishatse mubareke babane ba pastor gist bakora za komanteri ariko uko byagenze kose bahana nibyo haboneka n'umu diaspora wemera kwishyura inzu haboneka n'umuterankunga mukuru watumye bamenyekana kuruta abandi witwa Brazil Ntaganzwa wazabuki umuterankunga mukuru w'uyu muryango ni president Ntaganzwa bine tuzabigaruka ubutaha uya nabigaruka n'urabona ibiki bwose gwatanzwe umwana yavutse byose kutagiye kumena imiceri hakiri kare president ifite yanjye ariko twebwe ibyaje kuri kamera byabyaje Reka nkubwize ukuri uyu mupasta ntiyavuye mu ruhenge ntiyavuye rurimbo ubu siwe ndahazi jyewe ntabwo hazi umugore we ndamuzi abana we ndabazi ariko nabaza ni kuri kamera witume n'umuceri wose ibyo bavuze byose ndasesengura ijambo wabyumvise bivuze ngo Brazil Ntaganzwa yimitse ikinyoma cya Bowazi kari umuhanuzi kandi ari shitani ari no murangi wabyumvise neza Brazil amaso ye yaragumye amaso ya Brazil n'inshuti yanjye reka mubwire mutego arasenga mu mwadeperi ari umunyamasengesho ni umudiyakoni muri adeperi gatenga ariko Brazil ntabwo amaso yawe yahweje ngo urebe neza Bowazi ninde Bowazi ni umwicanyi Bowazi ni imbwebwe n'inyana yimbwa oya pasta ibiki reka baza mbwira hari yaba yaguye baza ariko pasta ni turajya ku nkuru urabona abantu benshi bibitse ikinyoma utakwimika kuri Ezekiel yahanuriye yagwa aravuga ati mu minsi mike bitaburi masinga yagwa agwa agiye kufatwa n'indwara abanyabasengesho bato bayavuga udusenge no gupfayata biraba Ezekiel byarabaye twara bimwe yagarabe ko buhanuze mfite bw'uri ya musore wanyoye amaraso ya reka twikomeye icyo ni kiganiro icyo ni kiganiro kwa Ezekiel
yarari kuri impembe TV kwa Vital video ziragaruka Ezekiel yabivuze turabivuze yago arapostinga bibiri ivuga ngo iki muri Yeremia bibiri yavuga ngo ubuhanuzi bw'umuhanuzi bweberwa ari uko usohoye kwesiranye yimba ngo ni poazi umwicanyi ujya kwica abantu ari bazima utekereza mu mutwe wiwe yimitse ikinyoma cy'ubuhanuzi muri we arangije yumva ko abandi bahanuzi ibyo bamubwira ari ukuri wabyumvise umugore yaramwitangiye Berize yaramwitangiye yemera gutukwa yemera gucibwa mu muryango yemera yemera ibintu byose ariko avuga ati kama mbaya mbaya nzabana n'umugabo wanjye nzagukunda mpaka dusengane mpaka turyamane mpaka dufumbatane mpaka tubyarane mpaka dusimbe mpaka tujye mu ijuru mpaka Berize mpaka mpaka ibyo byose abijyamo arabyemera noneho rusasa Brazil and Hakazo and Pukakuamu, Yakuyi, Chani, yours. What do you say? What do you say? Brazil, Yafashu, you would yango, beat the one who queries a gun about diaspora, Mwaza, Yavari, who are half you would yango, Berize, Naboas. Kukawa diaspora, by you, Baba Fasha, Inzu, Inebe, Ivija, Ivich. Aharo to Kivaza. Nima, you queries a terrace, Muko, Muda, Amugam. Ari kuraba ndabishaka gashore intoki mu gitsina cy'umudamu uko yagarutse kagari kiganiro mu kanya baracyiwe abantu baraza bakurikirana barabibona no erize n'ugagenda hakanaka none se muri bibaje gukora cyo muri pariki bagiye gukora nayo majwi bado b'Imana tubabwire mujye mureka kumva ibyo abantu bababesha abahanuzi b'ibinyoma naje babwire ni nkuru yahari mu gisera ndacyaza uyu Bowazi Presire yabaye hafu umuryango. Akabakoresha ibiganiro bitandukanye. Karose yagiye gusaba imbabazi kubera Brazil. Agashyiraho na nimero zabo kugira ngo abantu babashe kubatama akantu, babaha akantu, babafashe, bagire gute uyu Bowazi numva ngo afite na moto mu muhanda. Urumva? Moto ebyiri. Zaturutse mu diaspora. Ababeshya ko ari umuhanuzi. Kandi ahubwo uyu niwe murangi ahubwo Bowazi ashobora kuba ariwe murangi kuruta wa wundi wavuze mwanya w'amaraso ya Teogene urumva Bowazi uyu byarakomeje haza ikintu cyo gutwita ahagiye cyageze basa nk'abava muri media cyane baza wumve byarakomeje kugira ngo tubwire abantu ibintu bumva babasha kuba banibuka byarakomeje afata nyuma y'uko ubukwe bubaye Nyuma yuko ubukwe bwari ku itariki zirindwi z'ukwezi kwa gatanu 2023 nyuma yaho baje gukora ikintu cyitwa haje kuba ikindi kiganiro iki kiganiro cyabaye ikiganiro kimaze amezi arindwi hanyuma Bowazi aho ni mu murenge aho bari mu murenge pasi basezeranye ku itariki enye z'ukwezi kwa gatanu May 2023 tariki enye z'ukwa gatanu 2023 mu murenge noneho ubu barimo baruzuza umwaka uyu mwaka wararangiye nyine urenze iminsi mike kuko itariki enye z'ukwezi kwa gatanu 2024 umwaka warurangiye bagiye mu murenge bukeye bwaho mu gitondo itariki eshanu z'ukwezi kwa gatanu umwaka warurangiye bakoze amasezerano imbere y'Imana mu rusengero hanyuma rero sasa uyu Bowazi yaje gukora ikintu ndabona ari ikiganiro president Ntaganzwa yabashyiriye amafaranga tariki zirindwi June tariki zirindwi yabashyiriye amafaranga mu rugo rw'abageni Bowazi Berize Imana ibahaye amafaranga menshi Bowazi
biramurenze ahita ahanura wabyumvise neza aha nivuze ikirero katwumva ko yahanuye abantu bafite ka kavido babyinana umuziki bimaterana ibibuno makashakire hafi mugashaka basesenguze kuri WhatsApp nimero y'ikahazi bashyireho atuma Karosi bajya no kurega Karosi muri Rimbu station ya Kimisagara. Karosi agera yari abakoze ikiganiro. Yari abakoze ikiganiro. Karosi ajya no gusaba imbabazi kuri station ya Rimbu azisaba Belize na Bowazi. Na mbere yaho hari harabaye ikiganiro cyo kubasaba imbabazi. Yajyanye n'umuce. Hanyuma Rosas. Ibi bintu ntabwo ushaka gutinda muri iki kiganiro. Ntabwo ushaka gutinda. Uko ina update akana kantu kakaba. Ina update usesenguze n'inyuma. Kuri uyu munsi tariki. Oya, reka tugira kugutwita bakabyara. Eh. Bagahembwa. Na video ikaza na Brazil akabasura. Brazil abasura ngo yabahaye n'uraho. Urabaye ruhaye ni. Yabaye umwana niba ari umwana niba ruhaye gina wo bana bizi muri kwa muganga. Eh? Muri Brazil yatwaye n'umudamu kwa muganga. Amoze. Eh nyiru ruvari arabafashe. Oya biravugwa. Oya biravugwa. Oya. Basta le kugusesenguze. Basta mu nyuma. Ugusesenguzi mu gusesengura cyo abonye. Muri biravugwa bivuga ko Brésil yajyanye Belize kwa muganga natwite. Eh akanamuha. Wabye koneze. Kandi kindi bikaba bivugwa kuko ibyo byose byatewe nuko. Oya buretse. Oya. Ntabwo ibyabaye turabivuga. Yabaye ntiturabivuga. Baza muze ubwo nyuma yaho tubonye ibiganiro ibiganiro babyaye tubonye ba mu Felista ibiki basobanuka uko byagenze n'umwana baramugaragaza dore nuko byagenze gye noneho mbatemo dutemo mwagiye kugenda kubwoba ntabyo ubwo base itari intebe yawe uko byagenze bakora ko subscribe mu minsi yashize Boaz yagiye gusengera ahantu ubu tugiye kukurikirana kandi byaga bikunze sha Rimbu irakurikirana karuku kandi iramenye umuhanuzi wateje ibi byose mu minsi yashize Boaz yagiye gusengera ahantu agiye kuhasengera umuhanuzi abwira Boaz ngo umwana mwa umwitu wawe ngo yarabanje avuga ngo ri reposa taraboshi kotomosa kaya mashikoto rima shapo ati umwana batumva umbwire yo Boaz umva umbwire umuhanuzi w'Imana Boaz umwana witu wawe ntabwo ari umwana wawe ndimo ndabona hari undi mugabo wakubyariye wowe ukajya ufata umwana ukamwita uwawe ntabwo uriya mwana ari uwawe wabyumvise ariko se bantu b'Imana ubundi ko umwana ni mwana nyina twese turabyara twarabyara ariko ni Imana yamenya nyina reka twikomeze profete rero profete mu buretse ibyo ni ikiganiro tugomba kuzakubaza aho ngaho ni ikiganiro tugomba kuzakubaza ni ryari umuhanuzi yituma ese umuhanuzi usenya urugo rwa mugenzi we aba pasta dukomeze noneho Boazi abwirwa ku mwana atari uwiwe hari undi mugabo wamubyariye ko yita umwana ko ari umwana we kandi atari umwana we ejo umwana azamwita ngo papa atari papa we Boazi ibyo bintu arabyumva bwa bucucu bwa bujiji bwa bw'inyana zibwa z'abahanuzi bigize abahanuzi batari abahanuzi nyabo gendi pasite ngo umukozi w'imana ngo umurokore nemera abahanuzi ariko inyana zibwa nta ndwara n'inyana zibwa kuko inyana nta n'inyana yimbwaho ubundi nta n'inyana yimbwaho ubundi habaho inyana y'inka haba inyana y'inka nta n'inyana yimbwaho ahubwo ni imbwebwe imbwebwe birumvikana nimbwa y'ikibwana mabyumvise neza kubera yuko umuntu nk'uwo ushobora gusenya urugo rw'abandi umuntu nk'uwo ushobora gutuma ateza amakimbirane n'amacakubiri mu banyarwanda ni ikibazo gikomeye cyane ngo ni umuhanuzi ngo yahanuye iki Bowazi bamubwira ko umwana atari uwiwe ko ahubwo yamubyariwe n'uwundi mugabo ibareze cyane wamubyaye ntabwo tubizi iyo ari Karosi wamubyaye ntabwo tubizi kandi ngo umuntu amubyaye ashobora kuba ari muri media harya jise ntabwo umwana yigeze agirana na Perezida
Juste n'importe quoi. Allez, c'est past. Carabé. Kusha kusanguri ya muhanuzi. Yara tumwe nuwate inda. Avuga ati wenda yona tinda yanze kuvuga ku mwana ari uwanjye kandi gisha cyako bimenyekana ku mwana ari uwanjye nako amaraso yanjye bahanze ntabwo amajwi kuza ntabwo amaraso yanjye ubwo busesenguzi ariko icyabaye nitwa mushuma buretse Je ne sais pas si tu as vu ça. Hari n'uwatumye watumye abantu bapfa umusore myaka 19 yica abacecu umucecu n'umusaza baturanye umuki umucecu umuki umusore myaka 19 umucecu vuga umucecu umukecuru umukecu umucecu hanyuma twihuse Boazi abishyira mu mutwe abigira inzika mu mutima umubano utangira abigize inzika mu mutima urumva ku rukundo rwahise rugenda urugo rutangira gupfa ugenda rukonje urumva niba yaranyuraga n'ahantu akazanira umwana akantu ahita kareka yahise yarangira ngo ati kiriya cyana sinakiryaye Berize atangira kubona urukundo rwe n'umugabo we Bowazi rwakonje noneho nyuma yaho ku munsi w'ejo ejo za tariki 19 nibwo intambara ya Bowazi n'umugore we yatangiye Wabyumvise amakingirane yatangiye tariki 19 z'ukwezi kwa gatanu ku munsi w'ejo washize kw'iki kiganiro gikoze ari ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatanu ari igisasu cyaturitse igisasu cyaturitse uyu munsi mukanya masaha ari igisasu cy'imbunda ariko ni igisasu cya gazi ni igisasu cya hanyuma rero sasa Bowazi abaza umugore ati rero uyu mwana wamubyaranye nande ko bivugwa ko Imana yambwiye Imana yarambwiye Imana yavuganye nanje imbwira ko uyu mwana atari njye wamubyaye ahubwo ko hari undi mugabo mwamubyaye ninde mugabo mwamubyaye ubu rero sasa mu bugenza cyaha ubu tuvugana ntabwo uba rimwe aragenda abazwa buke buke bitarajya muri dosiye ubu ngubu baracyashya ubwenge ku gihe yamaze kujya hacecekerwa yamaze kujya ahantu amaboko ataraye warahantu amaboko ataraye ubu yamaze gusangamo abandi batipe bamubwiye baza bati we kashe babanje kumutera amaboko hano amaguru baza we baragutera kashe urumva baramutera kashe bati sanga umukecuru hariya we ni umukecuru ni umusaza ni umusaza cyangwa tunganze ijya muri gare iriya zina rero naryo bazarikora baba batukana bariya bahigi baba batukana hari ubu bari baravuga bati amafaranga ya buja ni hehe zana amafaranga ya buja noneho rero sasa hari n'ibintu bikirirwaho hari uburyo ufatwa ukavuga uti ibyo byose iyi dosiye imana irayibuze ariko ndahimana rurema Bowazi agiye kujya guhanurira imageragere kandi noneho ntabwo ni umucamanza nta nubwo mpanuye ntabwo Bowazi ari bujye munsi y'imyaka 20 kugambirira kwica cyangwa se ubwinjiracyaha mu cyaha cy'ubwicanyi ubigambiriye ntabwo bya urumva Bowazi ntabwo agiye ngo ateke mvuko itegeko urumva baza kose bora nta nubwo agiye muri ntabwo agiye mu gikoni ngo afate gaze noneho ngo acane ntuze byibuze umugore n'umwana bahagaze aho avuga ati mata urimo wose umwana cyangwa ufite umwana reka acane gaze noneho ngo umuriro ube wabarutse umuriro ube waba gaze ibe yaturitse bavuga bati twari tutetse umugore yari afite umwana nanjye byageze gutya byageze gutya ahubwo we yagerageje kurwanya Berize Berize aragafata arakazingazinga akagira gatya wabyumvise urabona ni wabibonye yagafashe akagito mu kibazo cy'umwana none Berize yanze kumubwira umugabo wabyaranye none se wanjye ndinde mugabo wundi ko Berize azi Bowazi reka mbabwire mutasi ibyo nigeze kuvuga ijambo ni ko mbyo ngiye ntagiye kuri meyi nyana zimuga eh yeze kuko ari kiganu nawe muhirene kuri the choice kibaho arabati ati ari telegarine cyari yuga erega atari yubyarana n'umwe nyana yimbwa ari yubyarana n'umugabo uzi kubyara nyina umugabo kandi byaranye ni nyana yimbwa urumva ndabo bazi no ni nyana yimbwa nuko navuze ngo nyana ubundi nyana barazituka ariko ntabwo ari byo hanyuma tubwire operation yabaye Bowazi yakoze iki bya operation Bowazi na Berize
Boazi amaze kubona ko umugore we amurusha imbaraga. Umujinya w'umurandura nzuzi, umurandura ki? Nzuzi. Umurandura ki? Nzuzi. Umurandura nzuzi. Wa wundi ufata icyumba ukaba wagitera umuntu kukandi bahita umwica. Wa wundi abagabo tujya twumva ngo bafashe ifundi bakubita abagore bahita bababina umutwe. Wa wundi tujya twumvaga abagore ngo baniza abagabo basinziriye. Wa wundi twumva ngo umuntu afashe kina afashe umupanga tena umuntu. Uwo niho wafashe Boazi. Ako kanya bari mu nzu. Ako kanya. Imiryango yakiri. Ta! Kubita kuri gaze. Arangije ahita azamura umwotsi wabyumvise neza hari umwana mu kugira ngo umugore n'umwana na Boazi bose bapfire mu nzu mwigeze mwumva indera yo nkuru nagiye kuyifata indera umugore watwi umugabo watwitse yego nabarimo nabarimo n'abana batatu n'abana batatu yandi magambo rero icyo bita kwiyahura Boazi yagambiriye kwica na ubwo arimo n'umwana agapfa n'umugore agapfa wabyumvise rero nuva ngo uwo mutima si ikintu yicuza ngabwire sosiyete nyarwanda ko yicujije ngabwire uwo yabwira umucamanza ngo naricujije sinzongera wabyumvise neza kuko n'ubundi ajya kubikora ariko zari n'umuntu usobanukiwe kwica icyo ari cyo yarasobanukiwe ngo ni umuhanuzi ni umukozi w'imana yitwa umukozi w'imana ningirwa nka Elisa so ubwo rero izi nkuru muri turazivanga dutemukanye imana kwatwe komereje izi nkuru turazifata gute hari inkuru ni ishaka tutari bwasoze hari inkuru ya Heze hari inkuru ya Boazi ishe ibitoro bigeza hanyuma rosasa Boazi Boazi uyu umwicagi arakekwa icyaha nuvuga ngo arakekwa icyaha cy'ubwinjira cyaha mu kugambirira kwica ariko se buri mwana yabayeho umwana turaje turamenya mukanya hanyuma rero Boazi nuko yaje kubigenza gazi ratwi abantu bari kureba aka video aho ni kwa Boazi ubona gazi ratulika gazi maze guturika ari nayo mu nzu zahiye firigo yahiye ibintu byose nta cyarukutse wabyumvise neza mu diaspora aba diaspora reka tubashimire babafashije bari bazi ko bafasha umuntu ntabwo bari bazi ko bafasha igisababwe ntisibihe none se twavuga ko ibyo bamufashije mu byukuri buri imana izabaho umugisha cyangwa izaba kuko urumva ngo bakoze ntacyo bari bagambira ikindi bari bagambira kugira ngo bakure umuntu mu bukene bamukure mu bibazo kugira ngo bamufashe bishimiye urugo yubakanye n'umukobwa witwa uwo mukobwa Belize rega n'umustare n'umustare ni umuntu wagiye ujya kuri kamera mu bibazo bimwe na bimwe byitwa Karosi wari umureze ariko kandi warezwe na Karosi Berize, n'umwana yabyaye biturutse kungirwa abahanuzi bamushuka ariko se abantu bose hari abahanuzi b'Imana hari n'ingirwa abahanuzi kandi badiaspora mwimitse mu mitima yayo ingirwa abahanuzi kaje kababe barababwiye mwanga kumva barabahanuriye bababwije ukuri ntimwabyumva muzajya mujye mwanga kumva ntiyatinze no kubona icyo uvuga kuri Boazi nyuma yo gufata iki cyemezo Boazi inzego z'umutekano polisi yahise yagera icyo bita kizimyamwoto yahageze ahantu hageze kizimyamwoto rero urumva uko byagenze investigation iba yatangiye investigation amafaranga kizimyamwoto iba zishyirwa mu buhe buryo investigation itikoro iperereza ryahise ritangira ku kandi byaturutse ingo urumva rero uyu muhanuzi nawe ari buzemo wabyumvise neza kuko Boazi ntabwo avuga ko ari Imana yabimubwiye wabyumvise neza hari umuntu wamuhanuriye aramubwira ngo uyu mwana ubona suwa kandi ni musange ibi bintu bitavumbutse mu bantu bo muri YouTube do manitse ikiganza none ribu ko yemerewe gufata umwana na Boazi bakabapima basanga koko ataruwe ubu ntago bikiri mu byo gupima icyaha kiba cyabaye barakurikirana uko bimeze urabona ko tarafata abantu benshi uko bimeze nubundi bazapima uyu mwana nase oya ntabyo gupima
wakoze icyaha agomba kubanza akagihanirwa nyine baza wumve dore uko bimeze gukora impanze byiri se baza uko bimeze uko bimeze kose bareba intandaro y'icyaha n'igihe ariko nubundi bidakuraho ko Bowazi we ubu ngubu byarangiye umukandida yimageragere inshuti ya Bowazi uwo basenganaga urabeho ntabwo uzongera kumubona nyuma y'uko perezida wa Repubulika Paul Kagame agiye kwiyamamaza nka mandizi ebyiri amakuru ngezeho nize nuko ngo amuhanuzi wa mwaya maraso yo muhanuri aya dukomeze ukomereza wifanga kote je sais yo ni uriya yani uriya kunyishyawe kati kweki uriya je sais yo ni uriya usya hanyuma ro sasa icyo twifuza uyu Bowazi nuko yabihanirwa akabibazwa ibyo abantu baza bita bahanuzi ngo nanyo amaraso ya Teogeni twa nitwe twamwe Teogeni nitwe twamwishe buriya ubona nitwe twamwishe Teogeni buriya nanyo ya maraso benarizombwa bafate baweke nda wabyumvise neza ben abo ngabo wabyumvise neza buriya buriya uhita ngo niuze ngo yagiye kuzimu ngo yamwe amaraso afite mukuru we w'umubishop uzwi ufite n'ubuzima gatozi muri RGB utuye muri kagugumu kinyi byababaje umuntu yari amagara abwira ati kana kwa muzi ndamuzi ati buriya ni mukuru waba undi uvuga ko yishe Teogeni wabyumvise ibintu nk'ibyo ryo sasa hadi bugesera mu murenge wa Musenyi naho nuko byagenze umusore imyaka 19 umusore imyaka 19 baramushutse baramushutse ngo barahanuye wabyumvise ubu abahanuzi bashenye ingo z'abantu bari kwicisha abantu abahanuzi narajya mu mashyamba bakabona ati uzi buriya wa mudamu we uriya mugabo si uwawe uzi wa mugabo uriya mugore si uwawe ukubera iki kubera ko abantu baracyara abana mu gakiza ntabwo barasobanukirwa hari abahanuzi bakuze n'isi yunguka spirituel hari abantu bafite guhanura muri bo bazi riva n'izi rero icyo twasaba abantu ndamuri dusoza ntabwo abantu bakwiye kugira icyo batinya n'icyo batinyira ariko inshuti ya Bowazi yari yo yose ubu no kugira ngo ndamusure ntibyemewe kubera wakwica iperereza bene uriya icyo cyo kwica wakwicipereza uriya ni umwicanyi igihe nibona mwita kandi reka wenda dusoza ni cyo kuba kubabyeyi kubabyeyi banze gushyingira Bowazi hari bafite rezo bari bafite urumva twatangiye tubakubitia imicucugu aho urimo baba kubise oya ntavuze ngiye ndakoze nakoze ariko sibyo abantu baba sibyo bavuga ko umuntu mukuru umuntu mukuru ko bujya ngo ari nka kimwe cya kabiri cy'umuhanuzi kuba mukuru gusa vuga ngo Pastor Claude ni mukuru abarundi abarundi ubundi abarundi abajyanama babita ngo ni abahanuzi umuhanuzi wa mukuru amatari umuhanuzi wa musaneri babita abahanuzi noneho mu kiganda umuhanuzi we bamwita ngo umuraguzi umuraguzi ni umuntu utekereza mbese ureba ibiri imbere n'ibyatambutse rero icyo twenda kuvuga muri aka kanya reka twihanganisha umuryango wa Belize na Belize tushime Imana ko yarukotse ibyo byose ari kurumva hari utusigisigi twagize twatumye bajya nko kwa muganga bagomba kujya kwa muganga kuri Satende Hilvares Papi niho tugize gutya tubona iyo nkuru nanahamagara ndahiro Papi wa kuri BTN aranga ati jya kuri stati yanjye urebe ibyabaye Bowazi niwe washatse kwica Bowazi yagambiriye kwica umugore n'umwana avuga ko umugore yamuciye inyuma k'umwana atarumwe mwokagira Imana mwe kubone umwaka narenze kandi kumugura byari imyaka amezi 9 uyu mwana atari wa Bowazi ni hehe numva neza baza aricyo ndimo kwibaza ese birabaho koko ntabwo Bowazi ari we wa mbere waba ashobora kuba wenda byari nubwo tutabyemeza ari inkuru ziri kuba nawe ushobora kuba ufite abana wita abana bawe bakwita papa ariko kubera ko umugore yari ryabyeho ntawabimenye buriya rero umuntu agira gutya akinyabyaha kandi ngo abaturanyi babyara abana basa ntawabimenye navugaga ni Bowazi ubucazi se cyajya kwaza Cheri ugasanga kigiye muri gahunda tekinike na mugeni ugasanga kwanje ze Cheri ntacyaza cyane akajya kwanjiza Bowazi kubwirwa ko kubwirwa ko umwana ataruje nico cyazamura kamera ingana kuriya igasumba umwuka uretse igasumba umwuka tuzi Bowazi wenda yageragezaga no kwiyoberanyamo ariko uburyo wiyoberanyagamo yerekanaga ko hari mwishi urabona kubwirwa ngo yabyare umwana asuye urabona byahita bizuririya kamera
cyangwa cyangwa ashobora kuba yaracyetse nuwaba yaramubyariye ibyo bintu bya nawe wenda afite bo amakuru ibyo bintu byaterana akaba ibyo bita bizamura kandi cyane ko binavuga ko nyine hari abantu bari bafite n'uruhare mu buzima bwe ndabashoboka ko ashobora kuba yarafite ibintu byinshi bisinziriye ndababaye ibi bintu akaba ari byo byahise bisa nk'ibitwikuru rwina rw'uburakari rwari rutaze muri Bowazi ndababaye icyo dusaba amategeko ni uko yubahirizwa ukani ako kano time ni kabi icyo dusaba turasaba amategeko yubahirizwa kandi wese azo yubahirizwa amategeko y'u Rwanda yego ubugenza cyangwa u Rwanda ukora akazi kawe ukora akazi kawe nta kindi kuko njye simfite imbabazi nasabira Bowazi kubera ibitaze musaba se wowe hari uburyo umuntu Bowazi nta muntu wamuteye mu rugo rwe ngo byibuze arimo aritabara sinzo kabyibuze aritaye mu nzu ya Bowazi ngo yararimo aragira ngo byibuze ngo yitabare abwire ngo ati nimusoke cyangwa hari umujuru ugize dore ndimo ndarwana n'umujuru mu buryo bwo Bowazi yatekereje kwica Berize n'umwana kandi biranamusa oya ibiki ntabwo mpa biramusa nyine urumva biramusa ariko wowe uyure bari amaso yewe urabona wowe asata Ibyo byabwenye se? Ibiki? Ibyo byabwenye. Ariko urashaka kubwira ko buri ntara umugi yari yanyoye yabandika gereka cyane mu mujya hantu hanyuma akora ibyo. Urumva umuntu witwa Kasenga nyirizina imyaka amaze umwaka abana n'umugore n'amezi. Urabyumva neza? Buri ntara uzahanda ufite tekinike muri baba muri aba bandi yanyabugogo hasi mu iteme. Ubuhamya bwe bwavugaga mu iki? Uzi ubuhamya bwa Bowazi n'ubuzi neza? So, yari cyose abagiyeho ndasaba amategeko yubahirizwe. Kandi bakajya nimageragere kubera ko ibintu kakoze ntabwo byemewe ariko n'ubundi ntabwo se bimageragere yamaze kubyikati wabonye ukuntu inzu yabaye bya bindi rero ibigo by'ubwishingizi bijya bisaba abantu twubaka amazu ngo tugure ubwishingizi buri iriya nzu uriya mugabo arahumbye urabyumva neza Bowazi sinzi ko afite icyo azishyura bazamufasha abadiaspora Pasta nagiye 11 ziraha ndagagenda ziraha